ba witonze je icyo nkubwiye nicyo niki wowe urajya ninde guhamagaye ninde guhamagaye nateye ndarekambye n'Imana igucira inzira ariko werekanye ngo kureba n'Imana ibikwereka ko bitakureba n'ibyo jano ariko nuko ko Diana ryamwinjije muri ya mico mibi yo kuvuga ngo tugiye mu kabari n'ibiti n'ibyo atarabiye nabo warabibonye dore niki ngewe nangaga sinshaka kuzasubizanya nawe singana nawe sindi mukeba wawe nimba ari cyo nyoko yagutumye dore niki ngewe nangaga sinshaka kuzasubizanya nawe singana nawe sindi mukeba wawe nimba ari cyo nyoko yagutumye nta kintu mama yarengana ahubwo papa buriya ni we nabifite mu rwego buriya ni ngewe wabyoroye buretse nakaza buri munsi ange gusinzumvira dedeke ubuse nzagende n'amaguru hasu papa we saga kina ari ma nyina suko kunza bigenza muri munda hishi ariko nta namarezo ufite urankumbuye se ihangana uzambona mama utabye kuba amaza kukurebera mu Rwanda cyane eh ko kuno se gi sinzaza Oyanze ebukomana yanjye nzaza mama ntugira ikibazo ntaza kugusura subu kanwe we ntakeneye kuzabona umwana ahubwo reka mubaze Nizere ko bya bindi utabivuze mama Bimwe nakubwiraga kuzaburetse guhamagara papa ngo umubwire ko ntwite Ariko niya reka mubwire ikibazo Ariko mamuraje mamuraje uramenye uzari mira iryo jambo ntirizana gusohokemo wibeshye uhamagara papa bimubwira Oya inda ndayifite nta hantu yagiye pe ndayifite nta kibazo None bizagenda gute rero ari ikintu gisha kizagaragara Umva nkubwira ukuntu byagenze mama ntago naguhisha Urabizi ukuntu nari mbayeho muri ra rugo uriya mukobwa mama hari ibintu byinshi naguhishe wowe utanazi uzi ko Jasira yigeze kunkubita nkava cyane yankubise umugeri wa hano mu nda mu kiziba kinda ndava ndababiteye ubwoba banjyanye kwa muganga ko bagaho papa ntaho ari uriya mukozi wo mu rugo hari nyine na Jasira banjyana kwa muganga nda yari ivuye Mama nta mpamvu yo kugira ngo mukuru umutima nanjye rero nigize agatekerezo ndavuga nti ibintu sinabivamo kuko yari amaze iminsi ambwira ngo hari abantu bamumbaza ngo nindeka asohokana ibiki n'ibiki ngo tujye guhura n'abo bantu Mama njye ntabwo nabaye ikirarumva inyiga amatwi Mama na kintu nakoze umva ukuntu byagenze jyewe naragiye cyakora singuhakaniza inzoga narazimuye pe urumva Nise mama ari mu biki umva ntega amatwi narazimwe ariko nubwo nazimwe nazifangaga na fanta ntabwo gihe nasinze cyane yego narisindishije ariko nari nzi ubwenge abo bahungu twaragiye turaryama nta kintu twigeze dukora urumva urambesha
mama mama ibyo nkubwira n'ukuri nta kintu twakoze ariko ni azi ko twaryamanye na Jazira azi ko umuntu twaryamanye urumva niyo ntore rinda nayo yegetse kuri mwe Buretse wumve nyine buretse wumve mama iyo nda nayimwegetseho uwo muhungu azikariye na Jazira ziko indari y'uwo muhungu Jazira nta kintu kimwe kiba kinkorera ahubwo arandengera ubu arimo arampereza n'ibikoti ngo nambare mbye nkishinda ibintu byose nabimugeretseho ubwo surumva iyo naza kubigenza gutyo simba ngiye gupfa aho ubu ngo wari no kumbona Oya ntabwo azongera kuhangera n'agatego namuteze ntabwo azongera kunjyana mu kabari ukundi nagiye rimwe ryonyine nanjye nagira ngo nirengere mu mutwe Ariko mama aramukunda aramukunda ibikigiye nagira ngo ngerageze mbyari ko na papa mbona atafite icyerekezo cyo kundekura mu ngaruka naramukabonye ufite umwana azavuga ati sanga mama wawe cyangwa bigende n'ukundi cyangwa nanjye nikodeshereze umuntu nzamubwira nti tugende gupimisha gye ubundi twanahuriye hehe uwo muntu umuntu ari akantu kamafuta usibye udufaranga twafeka mpa nta ndwo yanantunga mama Hadmune se haruba umwuzukuru no wakankunye uwo muhungu giye nabikoze kugira ngo nirengere wumvise neza none se ubundi nge wamdarira meza Mumuhiki se ko uwo muhungu namutera ishot ubundi ubu muri mu biki Icyo ngusabye uramenye ntuzabibwire papa Mama ntuzabibwire papa Mama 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 uramutse ubivuze ukavuga ko mpite ntandwa zongera kunkubita amaso yawe nimva yanjye ntiwazamenya aho yibanshinguye None se ubwo ucyakubwira ubuzima mba mbaye mu we warangiza ngo ibiki biki umuntu asamanye Okay no no nimba umva nyene nyoreza amafaranga yo kuza kuzi yuko kuza biteme ni modoka zose zirafunze uzi neza yuko ndi bunyure he ngaho nyoreza amafaranga nzere rusasa Mukore none uragira ngo mbigenze nti nzajya nemera nkuye biba ariko mbeho uragira ngo mbigenze nti Uko kwa nungu yuwa zo kuhishe uunda uundi tuzabigenza kutu Chambi titi ure jendo mungu uja mpumera nyema kuri Yenda wana mamu wadazi ya nazi na agonzi chogukoro Kusee binti wajiri nina Mamu wadazi ya afata telefone ngu ni mama gari mamu Na uge wakafuga na Aka mugi rangu na nyeri za tiche na hapa Baigu haizu Yenda mubwira basi bwira papa mubiganireho ngo ayimereze ngo wese ngo nyubakire urugo ubwo urashaka kukoheza papa wanjye ibyo ari byo byose nanjye nicyo nakeze ntabwo biganira na papa wanjye ahubwo ashaka kuzanyuriza papa dahari kugira ngo papa naza azavuga ati umukobwa wawe nikirara sinzi naho yagiye ariko se kare ibyo none ubwo se umuntu atari ashaka ahubwo se ubundi reka kubaza ubundi reka ngiye rwose Ah, ndeka kubwiye uri amuryango umenye waravuma. Ntabwo ari ukuvuma shari habantu babateye kuri. Urumva rero. Kuko zitwaye panze twabwiye mama. Ngiye ndabona imara mukavuze ngarakohereje. Wenda guhaye niyo tiki. Uzakatuza hanga ushaka ukunonana na papa. Erega nge ndi kukubwira ngo papa wanjye ntagashaka kumva hari. Nanone guhaguruka mu rugo papa dahari ngo ndagiye ni kwa kungereka hibya. None kureka kitayo hamagara papa wawe utagiye utabwiye papa wawe. Muri kumwe hari atadahari papa wanjye se hari icyo atazi arambwira ati mwana wanjye ihangane byose bizarangira ahubwo ikibazo ihangane se urihangana nawe atavugana n'umugore cyangwa n'umwana we ibyo bizavamo ya muhungu nawe wanteye ngereka hino nda mbamora ntazi n'abahungu muri iyi minsi nawe n'abafeke none se bimeze bite wagiye kumureba njyewe ntabwo turabonana ariko ndashaka buryo ki nimvanga utenjya kubona nawe ngiye none se ngo biga nta mpamvu yo kujenjeka no gundi tatari yiwe ariko ngomba kumwigikaho ubwa mbere yahuye na Jazira amutera utwatsi numva nyine Jazira ari kumbwira ngo gutya na gutya ngo ntabyumva ngo ibintu byo kunyuma ariko aje bundi nanone barahuye mbona muhereje ibihumbi cumi ni note yari yanditse ibihumbi cumi ngo byina ahangaha numva Jazira arambwiye ngo ni umutwaro ahubwo si menshi si ibihumbi cumi
Nu,